Rugeshi. Ese waba warigeze kumva igitabo cyiswe The Merchant of Venice cyanditswe na William Shakespeare? Ni igitabo cyagize amateka akomeye cyane, cyanyeganyije isi mu binyejana byashize, aho kivugwamo abantu bakomeye cyane. Merchant of Venice yari Antonio, akaba yari umukire ukomeye cyane, hakaba hari mu inshuti ye Bassanio wagiye kumuguriza amafaranga kugira ngo arebe ko yabona umugore, hakaba hari mu muntu witwa Sherlock. Sherlock yari umuntu uteye ubwoba cyane, akaba yari umuntu wagurizaga amafaranga mu mujyi wose. Turasangamo umujyi witwa Venice, dusangemo ba Portrio, dusangemo n'abandi bantu benshi cyane bakomeye bagiye bavugwa muri iyi nkuru, ariko ikaba iryoshye cyane, ikaba ari inkuru nziza cyane. Iki rero ni igitabo kirimo umukino w'ibara nkuru uryoshye kandi uryoheye amatwi. Ariko mbere y'uko tukinjiramo, reka mbanze mbasuhuze, mbifurize kugubwa neza. Nyine muri kumwe na Lion Entertainment and Construction Group, muri kumwe na Francois umusomyi wanyu. Tujya kugicisha mu amaso rero, turajya tugerageza kukivunagura, tukivunagure kugira ngo tugikwize mu rurimi rwacu, nitumara no kugikwiza mu rurimi rwacu twongere tugivunagure kugira ngo tugikwize kuri uyu murongo, tugishyire mu minota dufite ahangaha. Ariko ntimugire ubwoba, niyo kitakura mu minota dufite ahangaha, turagerageza tugicagagure mu duce kugira ngo n'ubutaha tuzagaruke turi kukiganira. Ya, mukomeze kuryoherwa rero no kugubwa neza, abahari bose, ababa bari Burayi, abari muri Amerika, abari muri Australia, abari muri Afurika mu bihugu bitandukanye, ndetse n'abari hano duturanye mu Rwanda, mu Ntara y'Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburengerazuba cyangwa Iburasirazuba, abari mu Mujyi wa Kigali, mwese mukomeze kugubwa neza no kuryoherwa no kumererwa neza. Yes, abo bitameze neza mubambwirire ko Imana ibakunda. Hari igihe nyine abantu bakuzonga bakakumerera nabi gatuguti, iyi si none se ko mbona iri kunshira kupanu? Buriya ntiwasanga uriya mugenga wacu cyangwa se uriya mutegeka wacu hari ukuntu yabigenje, akaba agapapuro yanditseyo andikaho amasengesho mwoherereza afite ukuntu agashira pembeni? Oya, Imana ntabwo yakwibagiwe bro, Imana irakuzi. Buriya ibisubizo byawe biterateranya bishyira ku murongo w'ikintu ugomba kwirinda, ni ugusesagura ibitekerezo byawe ubwira buri muntu wese watize ikikuri mu mutwe. Ya, mbashimira rero baba abakoze subscribes, abaduha comment, abaduhereza ibitekerezo mu bundi buryo, haba kuri email cyangwa kuri nimero ya telefone dutanga muri description. Turabakunda cyane, reka dukomeze turyoherwe twumve ngo ese muri Merchant of Venice noneho batubwiye iki, ese muri Merchant of Venice bari bashatse kuvuga iki. Yes, inkuru yacu rero, inkuru y'igitabo cyangwa se inkuru yacu ubwo yabaye inkuru yacu kubera ko ngiye kuyibabwira. Inkuru yacu itangira mu myaka ya kera cyane, aho Venice wari umujyi ukomeye cyane kandi ukize. Muri iyo minsi rero abantu benshi bo muri Venetian b'abanyamato, nyine abatwazi b'amato, abakapiteni, bakundaga kwambukanya Mediterane bakaza muri Afurika y'Amajyaruguru n'Iburengerazuba n'Iburasirazuba. Abanyavenishiyani rero baguraga ibintu byiza cyane byabaga biri aho ngaho muri Afurika, bagahita bongera bakabifata bakabisubiza muri Venetia kubicuruza. Icyo gihe rero habagayo umukire wari ukomeye cyane, akaba yari umucuruzi witwa Antonio. Antonio yari umukire cyane, akaba n'umucuruzi, yari afite inshuti nyinshi cyane mu mujyi, nyine yari umuntu uzwi cyane, urabizi abakire bo baba bazwi. Antonio rero nawe yari afite inshuti nyinshi cyane, ariko akagira inshuti magara cyangwa se inshuti y'inkoramutima yitwaga Bassanio. Bassanio yari umuhungu mwiza cyane w'umugabo, aturuka mu muryango mwiza, gusa we ntabwo yari umukire tu, Bassanio we ntabwo yari umukire. Igihe papa Bassanio yapfaga, asigiye Bassanio amafaranga makeya, none Bassanio arayakoresha nyine, amafaranga aramushirana, asigara nyine atari umuntu w'umukene, ariko atari n'umukire ku buryo wamubara muri ba Antonio, ku buryo nyine utarazwi mu mujyi tu, ariko akaba inshuti ya Antonio cyane, ku buryo Antonio yamufataga nka best friend, nyine yamufataga nk'inshuti y'inkoramutima. Yes, yamufataga nk'inshuti y'inkoramutima, inshuti magara ya yindi birenge ntusige tu. Icyo gihe rero Bassanio, igihe rero Bassanio papa we yapfaga, nta mafaranga menshi yari yaramusigiye, ntago yari yaramusigiye ubutunzi buhambaye. Bassanio rero yaje kubukoresha burashira, hasigara ari umuntu uri aho ngaho nyine tu. Antonio rero
wa mucuruzi ukomeye cyane kandi w'umukire, yari umuntu mwiza cyane kandi ari umuntu w'imfura nyine, ari umuntu w'intangarugero w'inkora mutima, ku buryo nyine umuntu wese wamwitabazaga cyangwa se wamutabazaga Antonio yaratabaraga akamufasha uko abishoboye, akamufasha uko abikeneye. Igiye kugiye kubera ko yari inshuti nziza kuri Bassanio, rero yamuhaga amafaranga menshi kugira ngo nyine amufashe mu bihe byabaga bikomereye. Kuvuga ngo urumva best friend wawe aba ari umuntu ukomeye cyane, rero Antonio yakundaga gufasha Bassanio y'ibintu byabaga byakomeye, akamuhereza udufaranga two kwikenuza, two gushaka ibiryo, two gushaka ibintu byo kunywa, ndetse no two gutuma agaragara neza nyine, two gutuma adasurvivinga mu mugingo abeho nabi. Yes, urumva ko Bassanio na Antonio bari inshuti nziza cyane, ariko Bassanio akaba yarashakaga kurongora Potro. Potro rero yari umugore muto wo muri Venetian, aturukaga mu muryango mwiza cyane. Potro yari mwiza kandi yari umugore mwiza kandi ari n'intangarugero, ariko kubera ko papa wiwe yari yarapfuye, igihe papa we yarashize iminsi mikeya cyane apfuye, yari umukire cyane, noneho asigira uwo mugore amafaranga menshi cyane, amusigira amafaranga menshi, noneho na mama we yari yarapfuye kera cyane, bityo rero Potro asigara ari umukire wa danje, yabaga mu nzu nziza, aba ahantu heza, afite buri kintu cyiza cyane. Noneho uyu mukobwa yari yarabuze umugabo nyine, ntago yari afite umugabo wari kumurongora. Abagabo benshi bazaga kumusura bafite ibintu by'agaciro, bafite amafaranga, basa neza, baturutse mu Bwongereza, muri Scotland, mu Bufaransa, mu Budage, ndetse no muri Zanipers, hari n'abaturutse muri Afurika bakaza kumureba muri Birmingham, yabaga muri Nuje, muri Venetia, ariko bazanye ibintu byinshi cyane, bazanye impano, amafaranga kandi bihenze bya hatari. Noneho Bassanio kubera ko nta mafaranga yari afite, Bassanio akaba nta n'uburyo yari afite bwo kuba yagira yatungura Potro ngo amwemeze, amubwira ati reka dukundane, reka ubere umugabo, reka nkurongore. Bassanio kandi akaba yaranagiraga ubwoba akavuga ati isaha ku isaha uyu mukobwa nkunda, uyu mukobwa nemera, ashobora kuzaza umugabo ufite gahunda agahita amukukana, agahita amwemeza. Bassanio yahoranaga ubwoba rero akavuga ati uyu mukobwa nzamufatisha gute, kuko yaramukundaga kandi ari umwana w'umubakire. Wibuke ko akubwiye hejuru ko Bassanio we nta kintu yari yifitiye, Bassanio nta mafaranga yari afite, nta n'ikindi kintu yari afite usibye inshuti imwe yitwa Antonio, wari umukire wacuruzaga ibintu muri Venetia, aziranye n'abantu benshi. Rero Bassanio yahoranaga ubwoba ko isaha ku isaha umukobwa yakundaga witwa Potro, umunsi umwe umugabo w'umukire ufite amafaranga yazaza akamutungura, yamara kumutungura Potro kwihagararaho bikanga, bityo Bassanio akaba asigaye ntacyo yibereyeho, umugore we bakaba baramutwaye cyangwa se umukobwa yakundaga bakaba baramutwaye. Ubwo rero Bassanio yahise avuga ati yigira inama yo kugenda, akababaza Antonio ubufasha, akamubwira ati se wangurije amafaranga ko nshaka kurongora uriya mukobwa. Bassanio rero yaragiye aganira na Antonio bashiki. Antonio ntabwo yari yishimye kubona inshuti yibabaye, yamubajije ati se bimeze bite mwana. Noneho Bassanio arimo gusekamo gake yaramubwira ati hapi nta kigenda tu, ariko Antonio aramubwira ati mani mbwira nabirenze, nganiriza umbwira ikibazo gifite turebe ukuntu bimeze. Noneho Bassanio aramubwira ati rero ibi bintu byose biri kumbaho uri kubona ntishimye, mfite agahinda, byatumye nanaza hano kukureba, hari umugore mutoya nshaka kurongora tu. Bassanio abwira Antonio plani ye yose, aramubwira ati jye nshaka kurongora umugore, ndashaka kunyiguririza udufaranga dukeya tu,
ashaka kunyeguriza amafaranga makeya, noneho nkajya kumutereta nkazagenda nsa neza nkamutwarira impano, namara kumutwarira impano mfite n'abakozi ubundi nanjye nkamwemeza akemera tukarongorana, nyine akambera umugore nanjye nkamubera umugabo. Nubwo igihe urumva nubwo amafaranga ugiye kunguriza nta mafaranga nzaba mfite, ariko namara kumbera umugore urumva amafaranga nzaba nyafite nzahita nkusubiza amafaranga yawe, none nimara kuyagusubiza deal itirangira. Urumva ka kantu ko kugenda umuntu agiye gushaka ni coffee kahozeho na kera kose, n'umugabo yari akawuntinze ari kubarira amafaranga y'umugore avuga ati byanga byakunda tu nafata credit, ariko nitumara gukora ubukwe uzamfasha kuyishura ako karakanyuzemo, reka twikomereze. Akimara kumubwira plan ye rero, Antonio yarababaye cyane aravuga ati mana yanjye ibi bintu ntago ari by'ibintu ntago byamba, dusanze nta mafaranga mfite, amafaranga yanjye yose nayohereje nayaguze ibintu byari biturutse muri Afrika, turangije tubyohereza mu mijyi itandukanye, mato yanjye yose yaragiye yafashe ingendo unegereje kuzabona amafaranga, ari uko amato yanjye agarutse, ari uko ndi kubona ngo ibintu bitangiye kumera neza. Ajya Bassanio rero yaratunguwe arababara cyane, arababara byahatara, amubaza ati si ubu koko ibi bintu bizabaho, ahita avuga ati ahita abwira Antonio ati ndabizi neza Potro ashobora kuba nkunda tu, tari kurumva mfite ubwoba ko hari umugabo w'umukire ushobora kuzamuntanga, ubundi yamara kumuntanga bagahita bibandira. Aravuga ati rero ntabwo twategereza ubwato, nta nubwo twategereza iki, urabizi ko amaze kumwemerera, ubwo ngiye naba mvuyemo nahita nibagirana, ubwo ibyanjye bikarangira amakuru yacu akabavuye kuri gahunda. Antonio araseka aravuga ati rero Bassanio nagufasha pe, gusa aka kanya nta mafaranga mfite ihangane. Ibi yaramubwira mu gusobanura ukuntu nyine amafaranga ye ari mu bintu yashoye mujya mu bucuruzi, bimwe yabyoreje muri za Tripoli, ibindi Lisbone, ibindi abyoreza muri England, ibindi abyoreza mu Buhinde, ndetse hari n'ibyo yari yarohereje muri Amerika. Aravuga ati ubu rero aka kanya ntegereje ko amato yanjye azagaruka, wenda amafaranga nzaba nyafite pe, kuko nzakuba gatatu ubukire mfite aka kanya, atari aka kanya nta kintu mfite, ntabwo naguha amafaranga rwose ukeneye ihangane. Arebye noneho Bassanio yarababaye cyane, Bassanio yamaze kubabara agahinda kamwishe. Antonio arebye ukuntu Bassanio yababaye aramubwira ati shati ihangane kabisa, ariko aramubwira ati wigira ikibazo ati njye mfite plan ya kabiri, buriya aba best baba ari aba best. Aramubwira ati njye mfite plan ya kabiri, kandi plan ya kabiri ndabizi neza ko ishobora kubikora, kubera ko ukeneye amafaranga aka kanya reka ngende nyagutirire ku muntu witwa Sherlock, noneho ndayaguhereza ndahita nyakuzanira, kuko ntabwo nshaka kubabara, ndashaka gukora plan zawe, ndashaka kupangira kiriya gikomangoma, ndashaka kupangira uriya mwana ukamurongora nyine ubundi ukishima. Sherlock rero yari muntu ki? Sherlock yari umugabo wabaga mu mujyi, nawe akaba yari umugabo w'umunyefaranga, ariko wafungaga umutwe kuko we amafaranga yagutizaga cyangwa se amafaranga yakugurizaga, yayakugurizaga ahita ashiraho n'inyungu, kuko yabaga azi neza ko niba aguhaye amafaranga ugomba kuyungukira, bikaba nayo business yiwe. Sherlock rero ntabwo yumvikanaga na Antonio, kuko Antonio we yari umukire wo mu mujyi, ari umuntu ugira umutima mwiza, yifashiriza abantu, ukaba wagenda ukamubwira uti umaye nk'akajana ngira utubazo nikemurira akakaguhereza, ukazakabona ukakamusubiza, ariko atabanje kukubwira ngo uzunguka ngo uzakora iki. Ubwo nyine Sherlock, okay, Sherlock ni nka barambere bo mu Rwanda nyine bariya bakora banki rambere, batuguriza amafaranga bagakuba nka gatandatu, ugasigwa handikiye ku imodoka yawe ubwo ayiguze igihe utazabasha kuyamwishura cyangwa se isambu yawe cyangwa ikindi kintu. Yes, abantu bakora banki rambere aho muri hose ndabasuhuje, Imana ikomeze bahereza andi mafaranga mukomeze mutwire. Sherlock rero ntabwo yumvikanaga na Antonio, kuko Antonio we ntabwo yakinaga. Antonio yaguherezaga amafaranga ukagenda kwikora utuntu twawe, wasoza ukayagarura upfa kutamuha umukira, niyo wamuhemukiraga ntabwo yabigiraga intambara, ariko Sherlock we ntabwo yakinaga, yabaga yafunze umutwe avuga ati niba nguhaye amafaranga, niba nguhaye utuntu twanjye, ugomba kutunsubiza washyizeho n'inyungu, kugira ngo nyine nanjye nkomeze kubona icyo nshira mu nda, nkomeze kubona icyo nshira mu gifu.
Yes. Bagiye rero kureba Sherlock bamusobanura ukuntu gahunda yari imeze. Ariko uyu Sherlock akaba nawe ntago yari agafite imvugo rimwe tu. Yari afite ikofi afite amafaranga menshi cyane. Nkuko nabivuze ejo umuntu wese yaherezaga amafaranga yabanzaga kumwandikisha amasezerano den noneho agahita amubwira ati niba ngwaye amafaranga 100,000 ubwo zampira 150 cyangwa 200 uyamewe yakubye kabiri cyangwa se nyine mukumvikana inyungu zamuhereza hari naho byagira akubwira ati nuna rirwa kunyishura nzaza ntware inzu yawe nzaza ntware umugore wawe nzaza ntware nyine aka bimwe by'ingwate biba mu mabanki ya hano ubwo banki zo mu Rwanda seza Sherlockera banke zo muri Kongo naga ari mu Rwanda banke zo muri Zambia barase za Sherlock ya turaza kureba character za Sherlock murambira niba araho bihure na zino banki tugira hano mu Rwanda. Yes, Sherlock yakundaga amafaranga cyane rero ku buryo muri famiye ye nta nshuti n'imwe yagiraga nta n'umuntu n'umwe yitagaho ndetse nta nubwo yari igihangagara nubwo yarazwe cyane kuko yari afite amafaranga ariko nta nshuti n'imwe yagiraga nyine no kuvuga ngo we akantu kose katumaga atakaza amafaranga yiwe ntabwo yatumaga hagira umuntu ugakoraho nta nubwo yatumaga hagira umuntu umenya ngo amakuru yako bimeze bite wasangaga nyine amafaranga ye ari amafaranga ye ayacunga ayakoresha uko ashaka ariko atayasesagura ntabwo yari umuntu mwiza rero ku bantu be bose n'umukobwa we babanaga mu rugo ntabwo yatumaga ajya hanze pe kuko ibintu byo gutuma ajya gusesagura amafaranga ntabwo byatumaga bibaho iwe hahoraga hatuje ubwo nyine nta mudu yahabaga habaga ibikoresho bikonje nako hahoraga hakonje hari ibintu bya kera kubera ko ntabwo yatumaga munagura ikintu gishyashya noneho umugore we Leah yari yarapfuye Sherlock yabanaga na Jessica gusa Jessica ni umukobwa we. Yes, Jessica ni umukobwa we akaba Jessica ariwe wakoraga imirimo yose yo mu rugo no kuvuga ngo no kuzana mu housemaid cyangwa shem. Yes, mu housemaid ntabwo byari byoroshe kuri Sherlock kuko yumvaga ari ugusesagura amafaranga yavugaga ati umukobwa wanjye agomba cleaning agateka agamesa agakora buri kintu cyose kugira ngo amafaranga yacu dukomeze tuyabike tuyabungabunge akavuga ati noneho bikabaho umukobwa nawe yanamubwira ati wakoze akazi keza cyangwa ngo amuhereze utuntu tw'udufaranga cyangwa ibintu byinshi byo gukonsoma nyine ku buryo umwana yishimira ko ari umwana w'umubakire tu ngo cyangwa umwana yishimira ko ari umwana w'umubakire oya ntabwo ibyo bintu byabagaho pe. Noneho Bassanio na Antonio bahise bajya kumureba baganira nabo baramubwira bati noneho rero Sherlock twashakaga ko utuguriza amafaranga cyangwa se ibiceri 300,000 bya zahabu. Yes, amafaranga kera bayabaraga muri zahabu twashakaga ko utuguriza ibiceri 300,000 bya zahabu ni amafaranga menshi cyane. Aramubwira ati rero ibyo biceri 300,000 bya zahabu urabinguriza nzabiguhereza vuba cyane amato yanjye agarutse. Ubu ni Antonio uri kuganira na Sherlock urumva ni abakire babiri bari bahuye ariko abo bakire bakaba bari bafite ukuntu batumvikana ni ukuvuga ngo Sherlock nk'umuntu wari usanzwe adafite ukuntu akunda Antonio yari agize amahirwe yo kubona buriya nta kintu cyiza nko kubona umuntu uta umwanzi wawe aje kukwaka serivisi bivugwa ko ngo iba ari bwo buryo bwa mbere bukomeye bwo kumwihimuraho cyangwa se kumwemeza ko bikomeye. Uribaza uti rero bageze kwa Sherlock byagenze bite bamaze kumubwira ko bakeneye amafaranga cyangwa se bakeneye ibiceri birenga bamaze kumubwira ko bakeneye hafi ibiceri 300,000 bya zahabu ugahita wibaza ngo byagenze bite. Yes, uko byagenze rero Sherlock Bassanio yarako Yes, uko byagenze rero Antonio yarakomeje asobanurira Sherlock ati njyewe rero aya mafaranga ndi kushaka ntagara yanjye pe ntagara njyewe uyakeneye ndimo kuyatirira cyangwa se ndimo kuyaguriza inshuti yanjye Bassanio harayakeneye pe akeneye ubufasha bwanjye kandi ntabwo mfite amafaranga yo kumuhereza rero yangurize makeya cyane noneho twumvikane nitumara kumvikana ndakwinginze ntago tuzabura ikintu duhurizaho n'inyungu yawe nzayishiraho. Ubwa mbere rero Sherlock ntago yigeze abyumva habe namba bari bari kumusobanurira bakumva ntago ari byo ahita babaza ati se bizagenda bite amato yawe natagaruka
nahura n'ibibazo mu nyanja abantu bakayiba cyangwa se akarohama ntagaruke muri Venice, amafaranga yanjye nzayakura. Aravuga ati ariko okay, tubwo niba ari uko bimeze ati nta kibazo. Nk'uko nabibabwiye nyine, Sherlock ntabwo yajya agakina, we deal ye yose yabaga ari deal, nta kintu cyaguherezaga nta ngwate. Ahita abwira Antonio ati reka dukore ibi bintu nk'inshuti, rero ndaguhereza amafaranga yose kandi ndayaguha nishimye kuko uri umuntu mwiza kandi uri umuntu w'intangarugero. Ndabizi neza kutahemuka. Ariko kugira ngo tubikore nk'abikinira nyine tunabikore neza, wumva igitekerezo cya Sherlock, kugira ngo tubikore nk'abikinira kandi tubikore neza nta bintu by'akavuyo, reka tugire aka gatekerezo. Ni igihe utazabasha kunyishura amafaranga naguhaye kugira ngo nyine uyampere ku gihe cyangwa se igihe utazabasha kumera amafaranga yanjye igihe nzabishakira. Reka nzaze nirebere. Hari uburyo abantu ba kera nyine, aka kantu kamaze nkavugeho, hari uburyo abantu ba kera bavugaga bati buriya niba tugiranye isezerano ukavuga ati njyewe ubwo ninguye mukira bazanca akaguru cyangwa se bazanca akaboko cyangwa se bazanca ugutwi bazangure mu ijisho. Nyine iyo diri yo mwayegeranaga mukandikanwa byanga byakundi, iyo diri yarubahirizwaga tu. Barangije baravuga bati okay, Sherlock atambwira ati ubwo rero njye kuguhereza amafaranga ngiye kuyakuguriza, ariko igihe utazashobora kuyanyishura, igihe utazashobora kumereza utuntu twa, igihe utazashobora kumereza udufaranga twanjye, nzaza ku mubiri wawe mparebe igice kizaba kizima, igice nzumva nshaka, nzafata icyo ngicyo humura, sinzakugora. Basani inshuti ya Antonio umwe bagiye kuguriza amafaranga kuko nawe yari gukurikirana ibiri kubera aho ngaho. Basani ahita agira ubwoba aravuga ati ibi bintu ntabwo ari imikino mani, ibi bintu ntabwo ari byiza kuko Sherlock ni umugambanyi, Sherlock ntabwo ari inshuti yawe, wikomera ayo masezerano, ibintu ari kuvuga ntabwo bibaho. Kuko Antonio rero yari yizeye ko nta kintu kibi cyamubaho, amato yiwe azagaruka amahoro, agahita amuhereza amafaranga, bityo akajya kurusha Sherlock. Yaravuze ati mani ibi bintu ni amahoro, amato yanjye azagaruka, ibintu byanjye bizagaruka, amafaranga azaboneka, ntabwo nzabura uko nishyura umugabo. Reka tumusinye tumubwire ko wenda azanca nk'akaboko cyangwa akanca nk'akaguru cyangwa akankura n'iki, ariko ndabizi ko ibyo bintu bitazaba ngombwa ko biba, nzaba naramaze kumwishura. Ariko Basani yagira ikibazo cyane ubwo rero, kuko Antonio ari we washaka amafaranga kandi Antonio yashakaga amafaranga ashaka kuguriza Basani, ariko ariko yashaka kwa Sherlock. Noneho Antonio, Sherlock na Basani bahita bemerekanya, bagenda nko kumwavoka nyine ahantu ku mugabo uzabihamya, bajya kumwavoka baravuga bati ugiye kudusinyira, ugiye kubihamya nk'umwavoka nyine, uvuge ko aya mafaranga manuje ibiceri 300,000 by'izahabu bigurije Antonio wa Sherlock, noneho ko igihe atazabinyishura mu gihe cy'amezi atatu, ibi biceri natabasha kubinyishura nzaza mpite mukuraho igice cy'umubiri nzaba nshaka, igice cy'umubiri nzashaka, nimara kukimukuraho gikoresha icyo nshaka, ntibirangira nyine ubwo dirangiye nawe izabirangiye. Avoka nyine barabisinya, bamaze kubyemerekanyaho bamuhereza amafaranga Antonio bayahereza Basanio nawe ahita atangira kwitunganya kugira ngo arebe ko yajya kureba wa mukobwa yakundaga witwa Patria. Rero akaba ari wa mukobwa nababwiye hejuru, wari umukobwa papa wiwe yari yarasigiye amafaranga menshi cyane kuko nta na nyina yagiraga, nawe yari yarapfutse mbere yuko papa wiwe apfa. Patria akaba yari umukire cyane, nababwiye mu ncamake ko hari abagabo bose bakundaga kumugenda inyuma bakagenda bamushakaho ubutunzi, bamushakaho ayo mafaranga, bityo rero Patria agakomeza ka mukobwa wihagazeho. Bikaba byaravugaga ko umuntu wese wajyaga kumusura yabaga yifite kandi afite ikofi ihagije ku buryo nta muntu nyine wajyaga byitiranya. Rero Antonio na Basanio bahise bava mu biro bya avoka na y'amafaranga bayafite bayabitse mu gikapu cyabo,
aragenda noneho mbere yuko bagera no mu rugo kugira ngo vukuru Antonio yari umwana mwiza atafata ya mafaranga ayahereza Bassanio. Yes, maze kuyahereza Bassanio, Bassanio ariyumvira arambwira ati ariko wabonye ukuntu Sherlock yavugaga abagati mana Sherlock ntabwo ari umuntu mwiza tu nuko Bassanio aramusubiza ati sha ntabwo ibyo bintu nta kintu mezu. Aravuga ati umuntu mubi rero buriya ntabwo yavamo umuntu mwiza kubera umunsi umwe. Aya ntabwo byashoboka nyine. Nawe aramubwira nyine nk'uko umuntu yakubwira ati buriya rero ntabwo umuntu mwiza ashobora kuvamo umuntu mwiza, ntabwo umuntu mwiza ashobora kuvamo umuntu mwiza. Bya bintu bajya bavuga ngo imbwa yaba umugabo yaba imbwa ariko imbwa ntiyaba umugabo. Yes, ubwo twageze mu Rwanda avuga ati okay, tereka barimo kuganira nyine ariko wumva nubwo babonye amafaranga ariko bafite ubwoba bari kuvuga ati ese kiriya kigabo tubiye gufata amafaranga yacyo buriya. Avuga ati reka turebe ikizakurikiraho mu mezi atatu, hari igihe wenda yaba ari gukina agakino akaba ari kuvuga ati ewana ati nzamuca umutwe ko byanga byakunda n'ubundi anyicira isoko n'ubundi anyicira akazi. Ariko Antonio yishimira aravuga ati imana ati wibe barawibigira mu bwoba. Ubona Antonio yabwira Bassanio ati amato yanjye azagaruka azaturuka ahantu hose nayatumye, nuvuga ngo nibiza nzaba mfite amafaranga menshi cyane nzamwishura nanamuguremo akantu, nta kintu kibi kizambaho. Ubona Antonio yari afite icyizere gikomeye kandi ikindi. Yes, ikindi ni uko aka kanya ufite amafaranga ushobora kugenda ugasura wa mugore wawe. Yeah, inshuti rero buriya ama best friend ari ukuntu mu best friend anezezwa n'uko wowe ufite igisubizo cy'ikibazo cyawe, akaba ashobora no kwishyira mu mazi abira, akishyira mu gahinda, akishyira mu mibabaro kugira ngo ukunde wishime, ukunde ugaragare neza. Icyo kintu rero cyabaye hagati ya Bassanio na Antonio. Antonio we yemeye kwishyira mu byago atega igice cy'umubiri we kugira ngo Bassanio abone amafaranga, abone ibyo yashakaga, nyine abone ukuntu ajya kureba umukobwa yakundaga. Noneho nyuma ya saa sita ubwo nyine butangiye kugoroba, ubwo ni nk'aho bwari bukeye nyine iminsi itangiye gushira, Bassanio yatangiye kwitegura nyine kuvuga ati ngiye kujya gusura icyuki cyanjye. Yitegura neza kuzajya muri wa mujyi, agura ibintu byiza, agura ibintu bimeze neza, afata inshuti ziwe yari afite iyitwa Graciani na Lorenzo, baragenda barishimana, bafata ikintu cyo kunywa barakinywa. Noneho ariko Graciano amusaba ko bazajyana mu mujyi azajya gusuramo wa mukobwa, ni ukuvuga ngo ni nk'agace, ni ukuvuga ngo wari umujyi munini Venetia, ariko hari agace noneho kitwa Belmont, akaba ariho uwo mukobwa wacu w'icyuki, umukobwa wacu wari ukunzwe cyane yari aturiye. Noneho Graciano atangira kumusaba ko bazajyana, noneho Bassanio aramubwira ati ntago mbizi kuko ushobora kuza ukavuga ibigambo byinshi uzakuza cyane, cyangwa ukavuga ibigambo tutapanze ku buryo abantu bose bashobora gutuma kunyicira isoko, ukanyicira izina, ugatuma ntiteretera neza, ugatuma ntawe nk'igikundiro cyanjye kandi aricyo kizaba kinkuye hano. Ariko Graciani amusezeranya ko azavuga amagambo make cyane, akavuga amagambo abaritse, akavuga ibintu bamubwiye byonyine, barangije aramubwira ati okay, niba ari uko bimeze nta kindi uzaze tase tujyane, niba uzagendera ku mabwiriza yanjye ukavuga utugambo dukeya nyine ukaganira uhawe umwanya ugasubiza ari uko bakubajije, ukareka kwivanga mu mata nk'isazi. Ariko Graciani akaba yari umusirimu kubera ko ari akana kabaga muri uwo mujyi yakundaga, yari yavuze ati ubwo ni nikozayo njyanye na bosi wanjye Bassanio akabasha gukuraho icyana, nanjye nzahita nkurayo akana kanjye, nyine ubwo twese duhita duprofita dushyura ibyana bibiri ahita hashya. Twigarukire rero kwa potri wa mukobwa mwiza cyane, bose abagabo bose bari baratangariye, bari barikanze. Thank you.
Yes, tugarukire rero kwa Portia ari cyagikomangoma wa mukobwa mwiza cyane wari ukunzwe n'abantu bose. Mukobwa wari intangarugero abagabo bose bishimiraga ku buryo nyine nk'uko nayoze hejuru bamuzaniraga impano nyinshi cyane zitangaje kandi zadaje ku buryo nyine wasangaga ariwe mukobwa wa mbere w'igitangaza wagaragaraga muri iyo karitsiye. Ntabwo byari byaroroshye rero papa wiwe mbere y'uko yitaba Imana cyangwa se mbere y'uko apfa yari yaravuze ati wa mwana we ndabizi abagabo baranga ntabwo boroshye kandi bazakurwanira birenze. Arangije aragenda areba abagabo b'abanyabwenge b'abanyadukoryo bagiraga ibitekerezo kandi b'abahanga mu gucura arababwira ati genda shakamo igitekerezo cy'ukuntu twakora akantu k'ingenzi. Aravuga ati ndashaka mu nshurire agasanduku ka zahabu, mushure n'agasanduku ka silver, mushure n'agasanduku ka reds. Utwo tubox tutatu rero mutunshurire neza. Murabizi ko zahabu ni ikintu gikomeye cyane, ni ibuye ry'agaciro rihenze kandi ry'icyuma, ndetse na silver ni uko nguko, na reds ni ibuye rikomeye cyane ry'icyuma ridapfa kuboneka ahantu aho ariho hose warishakira. Papa we rero aravuga ati umugabo ewana uzarongo umukobwa wanjye ni umugabo uzaza akareba boxe kanyako. Yafashe muri utwo tuboxe dutatu afata kamwe muri utwo ngutwo nanjye ntari namenya ashyiramo ifoto y'umukobwa we Portia. Yaje aravuga ati buri mugabo wese uzaza hano ashaka kurongora umukobwa wanjye uzajye mumuzana mumushyire hariya kuri tuno tunuze kuri tuno dusanduku mutumwereke nabasha kuduhitamo nabasha kudukunda agahitamo agasanduku kanyako agasanduku karimo ifoto y'umukobwa wanjye muzamuhereze umukobwa wanjye ubwazaba mutsindiye. Abantu bose barabyemerekanya. Arangije ashyiraho amasezerano aravuga ati umuntu wese uzajya aza hano azajya abanza yemerekanye natwe asinye ko igihe azajya atsindwa umukino atazigera avuga ati ngewe nahisemo agasanduku kuko urumva ni atazigera avuga ati ngewe nahisemo agasanduku ka zahabu cyangwa se ngewe nahisemo agasanduku ka siva cyangwa se ngewe nahisemo agasanduku ka ridi. Aravuga ati ubwo umuntu uzajya utsindwa umukino azajya ari ibibanga rye agende namara kugenda akomeze ntazongere avuga ngo agasanduku nari nahisemo ni aka ngaka nyine ngo haze ibyo kumena ibanga. Ati umuntu wese uzajya aremera agasinya aya masezerano akavuga ko azarinda ukuri kwe muzajye mumwemerera kimwe agerageza amahirwe ye natsinda akomeze natsindwa atahe. Umugabo umwe rero waje yari umugabo ukomeye cyane okay, mbere ko tugera aho ngaho abagabo benshi cyane barazaga nyine bababwira ibintu byo gukina ku gakino bakavuga bati reka reka ntabwo tugiye gutombora singiye kurwanira umutima nawe akavuga ati reka twisubireho imikino yanyu ntabwo twayivira amati twebwe twarihaye ntabwo twajya kurwana umutima kubera ubukobwa. Umunsi umwe rero umugabo w'umunyafurika cyane ukomeye cyane igikomangoma cyari igikire gifite amafaranga wumva yari umugore w'ibwami ukomeye yari umugabo w'ibwami ukomeye kandi ufite umutima ukomeye nk'uko biza abanyafurika bagira umutima ukomeye. Yaraje yinjira mu nzu ya Patrick amubwira ati yewana njyewe rero naje ndashaka ko tubanza tugapanga tugahita dukora ubukwe nyine nkakurongora tunakuzaniye iwacu mu rw'imisozi igihumbi ubwo kandi wasanga ari n'umunyarwanda ari nko mu bana ba kimanuka ajya bavuga ngo ni kimanuka ni ikigwa I don't know. Yes ako nabyo nzabihuza ndebe ko nabigwa nkamenya amakuru afatika. Umukobwa ariko ahita amubwira ati ihangane rero kugira ngo ntsindire cyangwa se kugira ngo unyemererwe ibindi byose urabyujuje uri mwiza uri umusore ugaragara nk'umuntu ufite imbaraga kandi nta kintu na kimwe ubuze nta kintu na kimwe cyatuma ntakubera umugore. Ati ariko mbere y'uko tugira mbere y'uko ibyo byose mbyemera ndagira ngo tubanze dukina aka gakino nyine uhitemo muri zino boxi urebe boxi nziza ikubereye boxi nziza igukwiriye uvuge ati muri iyi boxi niho harimo umugore wanjye numara kubihitamo nyine ubwo nta kundi uraba untwaye cyangwa se uraba umbuze. Ayayaya umunyafurika wanjye aramureba araseka arumirwa aravuga ati timana tijyewe ngira ubwoba wapi wapi ati ubwo tujye gukina umukino nyine n'insingo ndatsingwa n'insinda ndatsinda bya bintu byacu twebwe nta mikino abanyafurika urabizi ko iyo ari ukwatakurataka watsindwa tsinda watsindwa ugatsindwa ntibajya bavuga ngo akina agakino ngo n'ikitabyara inyana kirabyara ikimasa you know. Reka maze ngushimire wogeze ahangaha tuwogeze ahangaha uri kumva iyi nkuru reka maze ngushimire ukomeze uryoherwe n'inkuru nizere ko
uri kumva aho bitaryoshe mukanyira ubuze kumvita comment cyangwa ahantu byaryoshe mukanyira ubuze kumvira uti bimeze fresh yasika twikomereza umunyafurika wanjye rero yarakomeje aravuga ati ngiye nkunda ibibazo nkate ngiye nkunda ibibazo nta kintu na kimwe ntinya bityo rero ngiye mba nishimiye gukina mba nishimiye gufasha ntabwo mba mfite iyo ngiye gutsindira umukobwa w'incuke tuba tupfa kumanzi neza ko n'insinda nzaba ngutwaye ubwo n'insinda nakunda okay bashambwira ati okay ntayi noneho kuva gahunda imeze gutyo reka nyuma ya saa sita tuze kujya kureba mu boxing noneho ubwo nawe urareba icyo bitamara ubwo ati ariko mbere yuko tugenda reka tubanze tugera ahantu hari ibiryo nyine dufata amafunguro turye tunywe tugire ikintu dukurikirana basangire ibiryo bya nimugoroba amaze gusangira ibiryo bya nimugoroba ibiryo byiza cyane pochira akomeza aramukwakira nyine nk'umuntu uri kwakira ushobora no kumubera umugabo amuhereza ibyo kurya amuhereza ibyo kunywa afurika arishimye afurika wacu arishima cyane aravuga ati ibyo byoroshya tubwa umukanya nyine no kujya kureba gahunda baramumwakira araruhuka amaze kumwakira araruhuka nyuma yo gufungura nyine bumaze kugoroba aragenda arambwira ati ngaho ngo nibyo kureba boxe za bazigezeho bamwiritse boxe eshatu nk'uko nabivuze hejuru boxe imwe yari boxe ya zahabu boxe indi ari ya silver boxe indi ari ya reeds ubwo kimwe ni zahabu nyine ni zahabu gold ikindi ni umuringa ndakekane ko babyita ari byo silver reeds ntabwo nzi kumva bita mu kinyarwanda nimara kubibona nzabibabwira yes umunyafurika wanjye rero yarasetse aravuga ati ibintu biragoye ariko ni sawa ahita abona kuri muze yazahabu kuri box yazahabu cyangwa se ku gasanduku kazahabu twaba dusanduku twiza dutoya dukozwe kimwe ariko ibyo dukozemo ari byo bitandukanye aramubwira ati abona ku gasanduku kazahabu kanditseho ngo nuhitamo aka gasanduku urabuhisemo ikintu abagabo bose bashaka tavuga ati guhitamo ikintu abagabo bose bashaka ibintu ni sawa yatavuga ati aba bagabo bose bo kuri iyi si baba bifuje umukobwa ko yaza akababera umugore ko yaza akababera umuntu bityo rero ikintu cyitwa zahabu nicyo kintu gihenze nk'uyu mukobwa nicyo kintu gikomeye nk'uyu mukobwa papa we ntabwo yahandi hantu yamubika atari muri zahabu ati ubwo ntibyanga byakunda n'impitamo zahabu ndaba namutsindiye igikomangoma cyacu cyo muri afurika rero cyihitiyemo akabogisi ka zahabu kimaze kwitiramo akabogisi ka zahabu gihita kigera gihita kiba gihita gitungurwa nuko bagihereje urufunguzo gifunguye gisanga nta mukobwa urimo da cyasanze nta mukobwa urimo ya foto bari bakibuye gusangamo ntahayirimo ahubwo kisangiramo agapapu kisangiramo ifoto iriho agahanga ifoto ishushanyijeho agahanga kandi tubona kuri danje damoro handitseho amagambo avuga ngo nyuma yo kumvisha ibi bintu babivuga ngo igishashagirana cyose si zahabu ibi bintu ntabwo wabyumvisha yesi hariya nsenya ari kuvuga ngo ibi bintu ntabwo wabyumvisha ibishashagirana byose si zahabu ibyiyumviro byiza ntabwo wabigura cyangwa ngo ubigurishe igendere ntabwo bere kurongora umukobwa wacu yesi ayayaya umunyafurika wanjye rero yarababaye agahinda karamwica arasezera nyine ariko atishimye avuga ati ntari benda ko tutatari kugenda nsinzwe kijama nsinzwe nanagerageje bya bintu bijya biba ku ikipe ya hariya muri gisoro hari ikipe iba muri gisoro buri gihe ngo itsindwa yagerageje nabo rero ngo nibyo byamubaye umunyafurika wacu ngo yatsinzwe yagerageje aravuga ati ngenda nsinzwe nagerageje ntari hasi haza rero undi mugabo akaba cyari igikomangoma cyo muri Espagne nacyo cyari gikomeye cyane urumva igikomangoma cyo muri Espagne muri iyo myaka cyari igikomangoma gikomeye kandi giteye ubwoba ewana kimaze kuhagera kiravuga kiti aka kanya uyu mukobwa akimbona acyumva ibigwi byanjye ariko avuga ati ntabwo nareka kurongorana n'igikomangoma ati kuko nzahita mba n'umwamikazi wa Espagne kuko papa w'icyo gikomangoma napfa birashoboka ko igikomangoma cyanjye aricyo kizaba umwami cye umukomangoma cyaje kiri gutera injuga ari byo bintu kiri kwivugira pochira araseka cyane amubwira ati oke nta kundi nyine ubwo niba bimeze gutyo nanjye ibyo ntabwo mbyanze ariko mbere yuko mbyemera nyine mbere yuko nkwemera kukubera umugore mbere yuko ngira ikintu na kimwe mvuga
iyi zirene hano hari utuboxe dutatu tuhaba tu hari utuboxe dutatu tuhaba ubwo rero uraza nawe ucishe mwamaso muri utuboxe dutatu turebe nyuma yaho uhitema ka box kanyako akura sangamo ifoto yanjye uramunsindiye nyine akura sangamo ifoto yanjye uramunsindiye gusa nusanga wahiye ugasanga na ifoto yanjye irimo urahita wigendera uvuge ko utazagaruka muri Belmont kandi nta n'umuntu n'umwe uzabwira inkuru atuno tubox kugira ngo hatazagira abantu baza kuntrikinga nyine game yanjye na papa bityo bikatuvuna cyangwa se bigatuma duhindura ubundi buryo. Ubwo ako kanya rero umugabo arikanga cyane ahita avuga ati mbega umukino usekeje. Umunyespanya ahita avuga ati ariko njye ndi umunyamahirwe kandi nkunda gukina nawe pe ati kubera ko umugabo mwiza umugore mwiza nkawe kandi ukomeye njye ntabwo natinya gukina. Noneho Pogba ahita amutwara nyine ategurana ahantu utwo tubokisi twabaga kuraho irido aratuba. Ha munyaspanya wanjye atubonye aravuga ati ibi bintu koko ni ibiki ati izi box eshatu nizo zirimo umugore wanjye. Areba kuri ya box ya zahabu yakoze kuri wa wundi ntari busubiremo tavuga asoma n'ibyanditse ati if you choose this box you will find what all men want. Ati uhitamo nyine iyi sanduku niyo uhitamo aka gasanduku urabona ikintu abagabo bose bifuza. Umugabo ashyiramo akenge umunyaspanya wanjye ashyiramo akenge atavuga ati njye nawe nshaka icyo abagabo bose bashaka. Atavuga ati aravuga ati okay araseka ati njye ngomba guhitamo ikintu kidahuye n'icy'abandi bagabo bose bashaka. Ahita areba rero ya sanduku y'umuringa ka gasanduku k'umuringa ka silver box arareba ngo hari handitse ngo if you choose this box you will find what you deserve. Atavuga ati byarasobanuraga ngo nuhitamo aka gasanduku urabona noneho icyo ukwiye. Aha umugabo wanjye w'umunyafurika yatavuga ati iyi sanduku ndayikunda cyane ati isanduku ubundi niyiboneka muri uyu mukobwa tu avuga ati iyi sanduku niyo irimo ikintu nkwiye kuko iyi sanduku irimo ubukire ubwiza n'ikintu cy'ingirakamaro njyewe ni njyewe mbikwiye nyine kurongora uyu mukobwa kandi nibyo byiza ubwo rero muri sanduku niho harimo ikintu nkwiye. Umunyaspanya wanjye rero igikomangoma cyacu cyahise kihitiramo isanduku y'umuringa kimaze guhitamo isanduku y'umuringa umukobwa agereza urufunguzo rw'iyo sanduku kimaze gufungura gihita kisangiramo ubusa gisangamo ifoto y'umugabo w'umukene kandi w'ikimara n'agapapuro kanditseho ngo umupango wakuzanye hano ntago ari sawa ntago uri umuntu muzima mu mutwe ntago wigeze wumva ibintu bivuga ntago wigeze wumva ikibivuga igendera niba uri gusomera urupapuro yewe ga umupango wakuzanye hano wapfuye nyine ubwo byarangiye cyari kikuzanye hano cyarangiye ntago uri umugabo mwiza pe ntago wigeze wumva umuntu ubivuga se igendere niba uri gusomera urupapuro ya wakunda ujya ubona ku mupira w'umuntu wanditseho ngo nibunyegere kumukira igendere awucyocyo nawe niko byamugendekeye umunyaspanya wanjye. Umunyaspanya wanjye ahita acika intege arababara cyane aravuga ati ibintu ntabwo byaba ibintu byaba ati njye wari umukwiye nyine arasara ararira ariko nawe aravuga ati nasezeranye kandi nabyemeye mwisura ibabaye cyane kandi n'agahinda kenshi cyane aravuga ati ngo kanisubirire mu ntuzi wacu tukanisubirire iwacu muri Espanye umugore w'umuhombye tu ya unateka rero ubwo wakurikiyeho basani inshuti yanjye akurikiyeho umuntu wadanje wa muntu tutazi ibyiwe ngo bizagenda bite tuzi neza ko yari asanzwe akundana na bari basanzwe baziranye banafite akantu ko gukundana hamwe na Portia bafite ukuntu bajya baganira utuntu bakatwuzuza ese wazabasha gutsindira iki gihe uyu mukobwa cyangwa ntagazamutsindira reka tube dusubikiye ahangaha rero inkuru yacu irakomeje Crayon Entertainment and Construction nabifuriza gukomeza kuryoherwa no kugubwa neza niba wayikunze cyangwa se ukaba hari ahandi hantu wayibonye ndakwifuriza ko wayisangiza n'abandi maze inkuru ikagenda ikwira ahantu hose igakomeza igiye iryoshye so rero reka tureke gutinda mu magambo cyangwa
bakubakishije amagambo mukomeze mudukunde musharinge mukore subscribe mukore ama comment atandukanye dukomeze tugende tuganire twungurane ibitekerezo inkuru yacu rero irakomeje nagutaha aka ni agace ka mbere iyi nkuru izagira uduce dutoya nzagerageza tugende tuyihuza ariko nta jambo dusimbutse usibye ko tuzabisobanura mu buryo bwacu n'abandi mwese abayikunze cyangwa se abifuza kugira ibyindi gukora ubushakashatsi bwimbitse uzashaka igitabo cyitwa The Merchant of Venice uzashaka igitabo cyitwa The Merchant of Venice cyanditswe na William Shakespeare kigira version nyinshi original yacyo kuyibona biragoye ariko nakeka ko amahanuze amakopi meza cyangwa se amaprinted copy uzagenda uyabona byaba kuri interineti cyangwa mu masomero atandukanye uzagenda ubibona ukomeze kuryoherwa rero aho muri hose witeka akomeze aho umugisha imirimo y'amaboko yanyu witeka akomeze abishimire ndabakunda cyane kandi ndabishimira ciao ciao.